Give up on me yet. I'm out of my head, out of my mind. Oh, why? If you let me, I'll be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. I need you to come get me out of my head and into your arms tonight, tonight. Out of my head, out of my mind, oh why? If you let me, I'll be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. I need you to come get me out of my head and into your arms tonight, tonight. Out of my head, out of my mind, oh I. If you let me, I'll be out of my dress and into your arms tonight. I'll be I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. Bose birahebuje, nicyo kidutera amahoro guhora tukuririmba tuvuga. Uriya nawe umwakira. Indirimbo. Akaririmbo gakeya, nta kibazo. Abashyitsi bacu batwari dutegereje baraje, ngaho tubahe icyubahiro, tubakirane amashyi n'impundu. Murakaza neza abashyitsi beza, mutambuke musuhuze abasaza. Yego, murakoze cyane. Imana ikomeze ibahe umugisha. Imana yagize neza kuba yatubohereje abashyitsi beza. Nagira ngo bavandimwe, muryango mugari, muce bugufi, nta kibazo. Abashyitsi bacu bakomeze baramukanye n'abasaza, mutambuke mu byicaro byanyu. Turabishimiye cyane. Nicyo kidutera Imana yo yonyine itumye mugera hano niyo nyiricyubahiro. Bakire hanyuma. Ingingo zose zintaba waramura. Ni ugutsirigika icyaka ko abashakashatsi bashatse urupfu rw'inyota rwo bararuruze, kuko inyota uba washize inyota aka kanya wakigira hirya ukumva iraje, ariko kuko Imana yatwigishije gukora, ubwo ibyo kuyitsirika biba bihari. Ndabyumva. Yego. Bera umugisha n'abamururiye. Inkongoro maze yose. Uru ni uruhisho rw'iwacu ino i Buganza, kandi rwose. Amashyi n'impundu. Ikawangere ndumva bakaranga. Abasaza barakunze cyane. Ikawangere barakaranga. Ah, akaranga utarongera ngo usome. Rwose. Ongera usome wumve. Uko ni uko. Urumva ukuntu kameze neza. Iyi nyengwe iratangaje, akoze cyane. Imana ishimwe idufasha guhinga neza gutya ku buzima bwacu. Ese ni inyengo data yaba yizi? Ku buzima bwacu bwese. Iyi nyengo yaba yizi ko yashimye iya mbere? Reka n'iyo ngingo nayo ize. Ngira ngo twabasaba mukageza mugaherekeza umusaza, ariko kandi barimo yoze. Karame. Hanyuma iyo ni inyengo yo mu nganda Imana yatwigishije gukora, ariko ni inganda zacu ariko kandi nayo amaboko yacu yajyaga akora ibiryoshye nk'ibi, nayo ntaho yagiye. Nibyo. Ngira ngo urayabona mo rero nyirarumogo. Hanyuma kandi ngira ngo nyiri maso yereka bike, ibindi akirebera. Ngira ngo urwo ruhisho narwo Ntabwo narutinza, reka ngusome narwo. Yego, mva ko rufutse. Tuzabayo uri kubikora, uri kubikora, uri kubikora. Ubu abera aho ugiye uzagaruka utujyanayo aho tuzaba. Uzabikora, uzabikora, uzabikora. Imana yabera icyo wabwiye Gideyoni bazaba umunyembaraga, warabikoze, warabikoze. Icyo wabwiye Gideyoni bazaba umunyembaraga, warabikoze, warabikoze, warabikoze. Icyo wavuze ugikurikirana imyaka 1000. Y'ejuru wakira intwererano ya Mugemana kubwo ibiganiro byiza mufite aha ngaha, bikomerezaho. Ubwo ni ubuki bwengwa muri Nyungwe, bukomoka ku nzuki zo muri Nyungwe, dore ko iwacu ni Rusizi, ahantu bita Imururu, mu murenge wa Mururu, akagari ni Buremera. Iyo twayagika imizinga yacu ni muri Nyungwe, ni hafi aho ngaho. Iyo ni intwererano y'ababyeyi n'inshuti, maze nimuza kuba muganira ntimutwibagirwe, nibishoboka mutubwire muti namwe mugire icyo mutwunguraho ku byo muganira. Imana ibahe umugisha. Yego Yoze, urakoze cyane. Ngira ngo umuryango wa Mugemana bagutumye. Twari dufite ibinyobwa bihagije kandi bikwiriye igitaramo cyacu, ariko kandi Mugemana iyo adutumyeho turushaho kwishima. Ndagira ngo dushimire umuryango batwoherereje ubuki bwiyongera kubwo ku bwacu twenze kugira ngo dukomeze kuganira. Siko Mugemana bwo yavuze? Yego cyane. Niko yifuje rwose. Nuko. Kandi iyi ntwererano ni inzoga ijya mu zindi, nta nubwo itinda aha ngaha. Inzoga muyijyane muyishyire mu zindi nzoga, hanyuma Joseph akomeze atuganirire. Oya, inzoga rwose muyijyane mu zindi aho ziri, kuko nicyo ndibwira ko aricyo Mugemana yifuje. Kugira ngo nimurambe rero. Bakumpera Turabishimiye. amashyi menshi ahubwo. Rwose Jose, Nyemerera mbanze. Turishimye rwose. Nyemerera mbanze ndebe niba urakoze cyane aho bantumye. Naho ubundi Akira. Diyoje, Karame. Mu gitaramo mwari mufite, nyamuneka hari umwanya nanjye mu teguye, wenda wasanga nanjye nagira inyunganizi. Urabizi se Yoze? Karame. Ngira ngo nanakubwiye ko iki gitaramo twari twacyiteguye ndetse bihagije, ariko cyongereye ibyiza. Ucyongereye ibyiza, ndetse mutuzanire y'intwererano itumye mu byo twaganiraga nari ndimo mvugana n'umwanditsi w'inama, arambwira atari kuko abantu twese turi abahinzi. Oya, urebye ni kimwe. Ni kimwe se? Yego. Ni kimwe, ariko Ntabwo ari byinshi rwose, ni kimwe. Rwose ubwo nacyandike rero ko nagushyire ku murongo ko ufite igitekerezo kimwe. Kimwe ntegereje. Oya, wakomerezaho ukaba tuganiraga nk'uko bambwira ngo turi mu by'ubuhinzi, byaba biraza gukomeza bizamo. Urakoze cyane. Yego. Niba ari ibyo, ako kumutamumpera amashyi koko, bampaye umwanya hano muracyari aho ngaho n'impundu nyinshi cyane yuje. Karame. Ntawe uvugira ijambo Matama kandi naratojwe, ihangane. Iyi ni inzoga se ya cya gitekerezo kugira ngo kize kuba kimeze neza? Se igitekerezo nakivugira Matama masa? Oya, ntibikabe. Nuko. Umuntu w'umugabo w'imfura nkawe, ntibikabe. Uragira uti Wicarire. Ariko ngira ngo uyu mwikorezi wawe yashatse kundamutsa, nibyo byari byatumye atinda aha ngaha. Ariko igira hino, yenda niba ushaka kundamutsa unandamutse, bitwaye iki? Ngira ngo nicyo cyamutindije aha, arashaka gukora mu mbavu z'abantu bakuru ngo yumve. Umva sha, ni Diyojene wari ugize ngo nundi. Ngaho ugenda wicare. Ugende wicare. Njyewe nari nabonye ko ushaka kundamutsa. Nuko. Maze rero yoze, Karame. Nari naguhaye umwanya ngo tuganirire. Iyo nyengo. None ubwo ugize uti nyengo, mfite inyengo rero kugira ngo tuganire, ngiye kuyumva rero. Yumve rwose, niwumva ariyo. Ninza kumva rero idakwiye ibiganiro, ni wowe uyizanye. Rwose. Cyenda nakubwiye ngo tuganirire. Yego. Reka rero batuzanire ibikoresho. Mubanguke. Batuzanire uburyo bwo kugira ngo twumve iyi nyengo ya Joseph kuko gukwiriye ikiganiro n'igitekerezo afite. Yego. Ntabwo ndabizi neza, urasanga arakeye. Nari ndimo kuganiriza ariko irazamura nawe ukazamura. Yoze, ngira ngo ntabwo yizeye, waretse ikivugira. Oya. Urayivugira kubera iki? Ariko se ko nabyo nabitojwe? Numvise ngo tsi, nawe ngo tsi. None se? Niko bigenda se? Arega hari ukuntu. Ariko harya wanyuze kuri Muhaza? Hirya hariya. Hari wanyuze kuri Muhaza? Ndahaze, nanahabonye. Niyo mpamvu ngira ngo urimo ufite ubwoba. Uretse. Ufite ubwoba kuko wanyuze kuri Muhazi, nanjye se ko mpari? Mperaho nyibanza. Reka. Nyibanze. Reka. Ndahayumva. Niyo. Ariko zi Ese ongera. Ariko ndabanza nkubaza akantu kamwe. Mbaza ndumva. Buriya se bayifunguye ntiwongeraho ngo tsi, ntabwo yaryoha gutya? Reka, yaryoha ite se? Nawe uyiherekezanya tsi. Cyane. Ndakumva. Meze neza, ntabwo kuri uzi wahatinze kuri Muhazi. Niba data yishimye mu mumpera. Wahanyuze wihuta. Mubaha amashyi cyane. Wahanyuze gahoro gahoro, bimeze neza. Ntabwo batuzaniye inzoga ngo irimo amazi, data yashimye. Urakoze, kugira ngo rero natwe tubashimire. Murakoze. Nk'uko natangiye mbibabwira, nitwa Semigabo Yosefu. Ababimenyereye cyangwa bamubonye henshi cyangwa hakeya, ni umusaza usaziye mu runana, akaba akora inyarurembo, ariko mu buzima busanzwe akomoka i Rusizi. Ndavuga ngewe rega, ntabwo ari undi. Akomoka i Rusizi mu murenge wa Mururu, mu kagari ka Buremera. Aho niho umusaza Faustin atuye, akaba yantumye muri uru rugo rwa Moses. Nkaba rero mbashimiye uko mwanyakiriye ndetse n'umuryango naje ngaragiye, nkaba ngiye kubagezaho intashyo kandi ijambo Faustin yantumye ngo mbabwire. Yantumye ati mu minsi ishize ubwo nari Ntaramye nk'uko mutaramye mu biganiro twari dufite mu bana ngaburira, mu basore bamaze gukura, harimo uwitwa Eliya yangejejeho icyifuzo ati: "Data, igihe kirageze ngo nubake urugo." Yego, ariko kandi ntabwo tujya dushyingira umukobwa mutoya kandi umukuru ahari. Ubwo uzabibona gusa, abageni bacu ni beza. Hanyuma rero, kugira ngo hatazagira uwo tubwira ngo najye mbere, seruka neza. Arego. Ariko ibyo seruka neza, seruka neza. Ngwino sha. Seruka neza kandi wizere Imana, wizere Imana, wizere n'umuryango. Amasuka yego byaba akamaro. Muhumure, Yezu arahari. Yesu na Na Bikira Mariya arahari. Umuntu ni muhumure, umuntu wese agendera igihe cye, umuntu wese agendera igihe cye. Ariko data, ye. Uranyemerera ko ndeba baje bambaye bikwije, ariko ubundi reka nkubaze, waza gukingura irembo, n'ubundi ejo bundi natanze, ukagira uti? Nkagira nti: "Ese ubundi irembo bashaka ni iryande?" Barashaka irembo ry'umugeni kandi dufite abageni bose, dufite abageni bose. Kandi ngo muvuge se. Tuzashyingira umugeni mukuru, ntabwo tujya dushingira umugeni Umutoya. mutoya. Shaka umukuru. Ko mfite impanga. Tubanza umugeni Ko mukuru. mfite impanga, mwakagira impanga. Keretse niba waramutanze. Mfite impanga mu bageni bakuru. Niba rero abageni bakuru bacu ari impanga, Jose, Ni Yvette. Amashyi ni menshi, ariko MC Ntabwo njya nibagirwa. Ngira ngo mwavanye iriya, aragira ngo agushyigikire muri uru rugendo, ariko natwe turi kumwe nawe rwose. Arakoze cyane. Cyakora ibyo avuga nibyo, no kugira ngo tumenye umugeni uwo ari we, kuko Data, niba ari Yvette rwose, ababyeyi barabizi kandi nanjye ndabizi, arahari pe. Yego. Rero muvandimwe, irembo unyemereye kugira ngo nkomeze nkwereke ko ibyo mvuga ari ukuri. I wanna stay by your side, by your side. Na mimi Yesu nakupenda, nakupenda, ulinipenda kwanza. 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 Yeah. I'm Leo. Country Records. Igihe andindiye irembo, ajye agasomaho yitonze gake gake, hatazagira umuntu ukoraho. Iyi myugariro rwose ayirinde neza, ubundi nanjye Reka badufate agafoto n'iyi myugariro yawe, wenda izakubere umuhamya. Ubundi nanjye ntazagire ngo ndi sendatazi iminsi mike cyane. Aba ariko mbwira uwo muzamu. Cyane, ubwira uti ndaje. Nuko. Yego. Si ngiyo se? Nuko. Ngira ngo Yosefu aragira ati.